ikindi ndagira ngo tuganire ku kintu cyo kwaka divorce tubyumvikanyeho uburyo bwiza butakwandagaje nanjye butanyandagaje njyewe ndagira ngo tunyure mu mategeko hanyuma dusabe urukiko dutandukane kandi tubikore mu kinyabupfura nta ntambara nta ntonganya zibayeho nibyo byiza ko nasanze nta kindi gisubizo gishobora gutuma unabohoka tunyure mu mategeko twake divorce turebe uburyo dushobora kuyishyura none nitumara gukora divorce biratworohera mu buryo bwo kurera aba bana kuko ntabwo uzabaho utagira umugore icyo ntigishoboka ntabwo byagukundira ngire ngo urabyumva none nitumara gutandukana mu mategeko abana ni batandatu ubwo uzafata batatu bakuru fata batoya nimara gufata batoya wenda icyo nabasha kugufasha ni uko umugore wazazana umugore wazategura kuzana mwazumvikana nimba mwabana mu nzu y'umusanze cyangwa se mwashakisha undi mutungo ku ruhande kubera ko ikigaragara cyo iriya nzu uzareke tuyishyire ku bana tuyiharire abana mbega izaba umutungo w'abana biyaranje bayibarurweho noneho wowe n'umudamu ushobora gushaka muzumvikane mubeho atishingikirije kuri iriya nzu tuyiharire abana kubera ko uku kuntu tumeze njyewe ndabona ari risike zikomeye ntabwo ugomba kubaho muri ubwo buzima ntabwo byakunda njyewe ndumva igisubizo ngomba gutanga tugomba kujya mu mategeko hanyuma tugatandukana tugasinya divorce mu kinyabupfura mu ibanga kugira ngo n'undi mudamu uzazana umuzategura ubukwe mu itorero nta uzagutenga nanjye nta uzantenga bizaba ari ibintu twumvikanyeho bitewe n'uko kugaruka mu gihugu njyewe ntazagaruka na kese mafite kandi kugira ngo nterure abana mbazane hano ntabwo nanjye nabona ubwo bushobozi hano birahenze kongeraho n'ibi bihe biciyemo nta hantu wabona urerera abana batandatu muri iki gihugu ntarabona ibyangombwa ntabwo byakunda ndi kuri tere ndi kubireba ntabwo byashoboka ko naterura abana batandatu ngo mbazane inzu za hano ntibishoboka ubuzima bwa hano ntibukunda udafite ibyangombwa kandi kubona ibyangombwa ni processes ntibijya munsi y'umwaka ntibijya munsi y'imyaka ibiri hari n'abamaze imyaka 15 hano bakibyirukaho batarabibona ubwo rero vayo tunoze gahunda turebe uburyo abana bashobora kuba i Kigali tugafatanya kubikora bari i Kigali tukinjira no mu by'urubanza dutuje dutekanye tuzi ko abana bafite ubuzima twese tubahuriyeho ubwo urambwira uko ubyumva ariko ngewe icyo gitekerezo nicyo mfite wowe urambwira ndabasuje inshuti zacu mu dutega amatwi cyangwa se mu dukurikira ku Byiringiro TV nongeye kubaha ikaze cyane ndetse ndabasuje muri hirya no hino ku isi aho muri mu bihugu bitandukanye umunsi ngiye kukubwira amakuru cyangwa se inkuru y'umudamu wita mama Vanessa cyangwa se wamenyekanye nka mama Vanessa niwe muvuga ubutumwa bakomeye hano mu Rwanda ndetse ubu ngubu akaba atakibarizwa mu Rwanda by'umwihariko akaba yari afite umugabo karamutaye mu Rwanda ubu ngubu akaba yamaze gushaka undi mugabo ese umugabo yashatse ninde umugabo yashatse kuki yamushatse ese byagenze bite hakomeje kugenda havugwa byinshi amagambo menshi yuko yabagiye gushaka dore ko uyu mudamu w'umuvugabutumwa yagiye agaragara cyangwa se yumvikana cyane avuga amagambo akomeye avuga yuko umuntu utubaha umugabo atazajya mu ijuru avuga ko umuntu utagandukira cyangwa se utakura neza kugira ngo urugo rwe rugende neza nawe burya ngo bafite ikibazo none we yabirenzaho yishakira undi mugabo uwo
bari barabyaranye abana benshi rwose, arangije aramuta yigira hanze ajya gushaka undi mugabo. Ese bihagaze bite? Ese intandaro yabyo ni iyihe? Iyi nkuru rero tugiye kubagezaho iravuga iti umuvugabutumwa mama Vanessa yaraye akoze ubukwe nyuma ibyamuvuzweho n'umugabo we wa mbere. Ese bihagaze bite? Umuvugabutumwa mukanyirigira glorious uzwi nka mama Vanessa wa rumaze igihe avugwaho guta urugo akigira muri Afurika y'Epfo nyuma akaza kwerekeza muri Mozambique, yaraye ahinyuje ibyo abantu batekerezaga ko atazasezerana n'umugabo wa kabiri imbere y'Imana. Ibi ngibi rero ngo yarabihinyuje dore ko yavuye hano mu Rwanda yerekeza muri South Africa, aza kuva South Africa yerekeza muri Mozambique, ngo yaraye ahinyuje ibyo abantu ngo yahinyuje ibyo abantu bamutekerezaga kuko atashaka umugabo wa kabiri, dore ko yavugaga ko ushaka umugabo wa kabiri ari ikintu kibazo gikomeye cyane. Uyu mama Vanessa rero, mama Vanessa n'umugabo we wa mbere Safari bagarutsweho cyane mu itangazamakuru mu kwezi dushoje, dore ko mu kwa Mutarama binyuze mu majwi yabo yatambutse ku mbuga nkoranyambaga, aho uyu mugore yasabaga umugabo we Safari kwemerera kumwemerera akamuha gatanya kuko atazagaruka mu Rwanda, ubundi bagasigara bareba uburyo barera abana. Ni naho yamubwiye ko abizi neza ko Safari adashobora kubaho adafite umugore, umugabo akabyumva. Umugabo akibyumva rero yabishyize mu itangazamakuru asaba ubufasha, ndetse anibutsa ko abibutsa abashumba b'itorero mama Vanessa ateraniramo kutazamusezeranya kuko yamenye ko impamvu amusaba gatanya ari ukugira ngo asezerane n'undi mugabo. Uyu mama Vanessa rero ngo yamwandikiye amusaba ko bagira gatanya cyangwa se batandukana, nyuma akifatira indi nzira ngo dore ko atazagaruka mu Rwanda. Amajwi ye nayo rero akaba yaragiye yumvikana hirya no hino, natwe tukaba tuza kuba tubumvisha ano majwi y'uburyo uyu mudamu wifuzaga gatanya n'umugabo we wa mbere uko byari byifashe. Reka dukomeze n'inkuru yacu uko bimeze. Uyu mudamu rero umuhango wo gusezerana imbere y'Imana kwa madamu mama Vanessa n'uyu mugabo wa kabiri wabaye kuri uyu mugoroba ku cyumweru abera mu rugo, kuko muri Mozambique insengero zarahagaritswe guterana kubera impamvu za coronavirus. Iyo muhango wayobowe na pasiteri wabo Sagahatu ndetse na mugenzi we umusirikare Eric, akaba rero bayoboye no muhango. Twasoje iyi nkuru tubibutsa ko gusezerana imbere y'amategeko bitegerejwe kugira ngo uyu mugabo yegukane umugore we mu mategeko n'imbere y'Imana. Uyu mama Vanessa rero aho yari ari mu ikanzu y'umweru ndetse ngaba bari kunywa amata nk'uko bigaragara mu mafoto muri kujye muri bugende mubona n'umugabo ushinguye rwose, akaba ari umugabo urambaye costume ya karo, bari kumwe bafatanye bamerewe neza cyane, ndetse umubona ko umudamu yari yambaye ikanzu yateze urugori, ndetse n'amafoto muraza mukomeza kugenda muyabona. Uyu mudamu rero akaba yamaze gushaka umugore wa kabiri, ndetse akaba yagiye yumvikana mu itangazamakuru, ndetse akaba ari umubwiriza butumwa wubatse izina mu minsi yashize, dore ko benshi bakurikiraga ibyigisho bye aho yayigishaga mu itorero rya Patmos, ariko nanone kandi akaba yarabazwaga mu itorero rya ADPR. Ariko wakwibaza se nawe umaze kureba ino nkuru, ese kuba washaka umugore wa kabiri cyangwa se umugabo wa kabiri nibyo cyangwa si byo? Uwe rero nawe uduha igitekerezo cyawe utwandikire muri comment, kuko urushaho ukomeza kugenda uduha ibitekerezo byawe kugira ngo turusheho natwe kubikurikira, ndetse dukomeze kugenda twiganirira gatanu kuri gatanu. Wowe kora subscribe kuri Ubuhamya TV, ubundi uzajya uhora kudukurikira gatanu kuri gatanu. Bye bye.